abanyarwanda bahisemo kera niho havuye biranavugaga byo kwibohora ariko nyuma yabyo kubaka muri iyo nzira yo kwibohora bishingiyeho kuri ibyo niho abantu bahura n'ibibazo kwari benshi cyane cyane biturutse hanze ndetse byubakira ku nabiturutse mu gihugu icyo mvuga ni ukuvuga ngo urebye ari amateka y'u Rwanda aya mabituzi yo muri 1994 ntabwo ari abanyarwanda gusa abanyarwanda ahubwo bashyizwe muri iyo nzira yo kwireba ko batandukanye ndetse yo kwangana bishingiye aho igihugu gihera aho ngaho kiradindira mu kwibohora rero icyo bivuze ni ukuvuga ngo aho twatangira iyo nzira turimo yo kwibohora yo gukomeza gutera imbere mu gihugu hari abo bitanezeza bakwifuza ko tuguma tudindiye dukennye ari byo biduherana icyo gihe rero muri kwa kwibohora harimo ikitwibutsa ngo erega n'ubundi nitwe dukwiriye kwimenya abandi baza bagira ibyo batubwira ko ari byo dukwiriye ibyo bazajya babyibwira babibwira babo cyangwa abahandi ko twebwe tubyumva abo bandi ntabwo ari Imana yaturemye barabivuga n'ejo hazaza barabivuze usibye hashize kuko icyo mvuga ni uko n'ejo uzabisanga nibucya turabisanga isi niko iteye tugomba kumenya isi turimo ko iteye tukayifata uko imeze ariko ntitwemere ibitugiraho ingaruka zitari nziza